reka ukugwanya akomeza kugwanye, reka n'abakuvuga bakomeze bakuvuge. Hari akazitira Imana yabateguriye igiye kubakubitiramo, Imana yawe ikagaragara, Imana yawe ikamenyekana. Wateye haleluya we, haleluya. reka Imana igutabare nawe ugezweho. Amagambo bavuze atakaza agaciro, ibyo bakoze bitakaza agaciro, amarozi bakuroga atakaza agaciro, amagambo bakuvuga atakaza agaciro. Bazakugarukira ntuzabagarukira. Umva ko Bibiliya ivuga, Bibiliya ivuga ngo iki? Ngo bazaca mu nzira zingahe? Imwe. Ngo bakugwanya, ngo batatanire mu nzira zingahe? Zirindwi. Abanzi bawe Imana igiye kubatatanya, abarozi igiye kubatatanya, abapfumu batata. Haleluya, haleluya. tera intambwe imwe ubwira Imana ngo wabigezemo. Wabigezemo. Imana yabigezemo, ibikuriza Imana yabigezemo, ayo madeni Imana yayagezemo, ubwo bushomeri Imana yabugezemo, iyo ngwara Imana yayigezeho. Ndabona abantu bagiye gucira ingwara, ndabona abantu Imana igiye guhumanura. Ibyo abapfumu bakoze biratakaza agaciro, amarozi bakuroza aratakaza agaciro. Mumwikirize, mumwikirize. Imana yabwiye Mose, iramubwira ngo reka Farawo agukurikire, iramubwira ngo nakusanyirije ahantu hamwe, nzaribatira ifarashi n'uwihetse. Umva gatoya, reka ukuro gakomeza kuroge, ngo ifarashi n'uwo yari ihetse. Ngo Imana yabiribatiye hehe? Ngo Dawidi, ndanezerewe muri uyu mugoroba ngiye guhanura. Ngo Dawidi ngo yibutse Imana aho yamukuye, abwira umugore baramubwira ngo reka ntambire Imana yakuye Sawuli ku ngoma ikanyimika. Hari igitondo ugiye kuzamura amashimwe, umurozi wakurogaga umaze kumugurira yimutse agiye. Hari igitondo uwakugwanyaga mu kazi Imana ikamusohoyemo ikakuzamura ku ntebe y'icyubahiro. Hari igitondo uzatambira Imana yakuye Sawuli ku ngoma, yakuye abanzi bawe ku ngoma. Jya ntinya Imana. Sawuli agiye gufata Dawidi, ngo yoherezaho ingabo ze, ngo izambere ngo zigezeyo, ngo zirangize zihanurira Dawidi ngo turabona ari wowe uzaba umwami. Ngo baraza babwira amakuru Sawuli, baramubwira ngo umuhungu twagiye kumufata, aho kugira ngo tumufate duhanura ko azagusimbura. Reka mabwire ikintu kiryoha, umuntu nukuvuga ngo uzapfa utabyaye, Imana ikaguhera urubyaro mu maso ye. Niba hari ikintu kiryoha, umuntu nukuvuga ngo diplome yawe uzapfa abonye akazi, mu gitondo ukamuyobora mu karere. Niba hari ikintu kiryoha, umuntu nukukubwira ngo uzapfa uri mu bukode, mu gitondo Imana ikaguha igipangu n'abakaza gukondesha mu gipangu cyawe. Ngo yohereza y'abakabiri ngo nabo bahagere ngo barahanura. Aravuga ngo nenza babahaye ruswa. Bibiliya iravuga ngo Sawuli ngo nawe azamuka ku musozi, ngo w'Inayoti hehe. Bwira uwo muntu muri ko ngo wakoze kuza ku musozi aho Imana iri gukorera. Wakoze kuza, uyu ni umusozi w'Irama, ku musozi w'abahanuzi. Ngo Sawuli ahageze, mumwikirize. Ngo Sawuli ahageze, Bibiliya iravuga ngo wa ahanura bunuje yambaye ubusa, Imana igishyiramo indishyi y'akababaro. Reka amagambo bayakuvuge, ayo barimo baravuga Imana ni ku blessing ikagutabara, bazayakuba kabiri bavuguruza ibyo bavuze. Kandi niba hari ikintu kijyana ni ukujya gusebura umuntu wamaze gusebya. Uwo ni umwaka wa mbere. Imana ikora umuntu kure. Bwira uwo muntu muri ko ngo haye amateka yanjye yahahise twarara hano. Amateka yawe yahahise de. Wambara igitenge kimwe none uri kwambara bibiri.
Imana igikiza umwaka undi. Bwira uwo muntu muri ko ngo na Imana igukuraho agasuzuguro. Ishuri ry'Imana riragoye kugiga, nyamara iyo urirangije aho udepoje hose ntubura akazi. Ishuri ry'Imana riragoye kugiga, nyamara iyo urirangije aho udepoje ntubura akazi. Bwira uwo muntu muri ko ngo iryo ni ishuri ry'Imana. Iyo umuntu ari mu ishuri, buri muntu wese amuvuga uko ashaka. Inshuti zawe ziravuga ngo reka umware, bamwe bakavuga ngo ni umwaku wiwa. Uzi ko umuntu agutera umwaku akavuga ngo uri umuteramwaku nta n'uwo wigeze. Uzi ko iyo uhagaze mu kigeragezo n'abarokore musengana bavuga ngo ni Imana yaguhanye. Bamwe bati twari twarabibwiwe twanarabyeretswe. Ayi, reka mbabwire, Imana ikwikire dayimoni abirirwa bagusebya n'abakuvuga bakiriho, kugira ngo bazaperereze babwire n'abandi ngo Imana igitabara. Mwicarire mpanure. Dore urukundo rwatumye mfira, ibyaha byanjye bihamba mu maze arazuka, wamuze nase nagaruka nzamushimira ibyo. dore urukundo watumye mfira, aho gahegekaho ibyaha byanjye bihamba mu maze arazuka, wamuze nase nagaruka nzamushimira ibyo. ubu turi kwiherezo ryo muri ubutayu, turimo gusiganirwa kuriya gakondo. bamwe murabo amahirwe abacibihanga, abandi barungwa w'amahoro, riyamama sete y'abantu abateka mu mavuta babonaga ruri hafi ndetse gutabara kwari kubasatiriye cyane we umuki abari hafi babonaga riri hafi ndetse gutabarwa kwabo kwari kubasatiriye cyane umukiza abari hafi. katuzamura Imana icyubahiro mu izina rya Yesu. Ya mikrofone yejyanire uriya wambaye akanuza k'umukara, uwo wa gatatu. babonaga muri hafi ndetse gutabarwa kwabo kwari kubasatiriye cyane umukiza babonaga riri hafi ndetse gutabarwa kwabo kwari kubasatiriye cyane umukiza abari hafi. ahohera yifuza kuzagerayo katutere haleluya mu izina rya Yesu. Imana irambye ngo bavuze ko utazubaka ugiye kubaka igurwo n'Imana. Haleluya we! Rebata ya bosete. Imana irambye ngo babizirikiye
uyu mugoroba Imana irabizituye. Imana igiye kuguhuza na gakondo yawe y'amasezerano. Haleluya, Imana ishimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Imana irambwiye ngo uri kunyura mu buzima butoroshye. Bukakaye. Imana irambwiye ngo ibintu byose ugerageza Satani yaguteye umubabaro kandi urushaho gusenga. Waturutse he? Haleluya. Mu karere ka Muhanga. Kuva uyu munsi Imana irambwiye ngo ibiganza byawe bigiye kwakira amafaranga. Amen. Kabiri, Imana irambwiye ngo uri umuntu ukora n'imbaraga zawe zose, ugashora amafaranga muri business nyinshi, ariko ugashaka umusaruro ukawubura. Ndawubura cyane. Ni sita ya Ponefos. Mbonye umugore azinduka mu gitondo, nabonaga ahantu hari inzu, ahantu mu isantere, ngiye kubona afata umukubuzo, urawuze uyu bakubuza, akubura imbere y'umuryango, aravuga ngo iyi seta ndayivumye, ntazajya abona abakiriye, ndabirukanye. Ngiye kubona mbona wicaye mu iduka ugakora ariko ukabura icyo winjiza. Akinjira rwose. Imana ya Abraham irambye ngo guhera uyu munsi ugiye gukora utera imbere nk'abandi. Oya wikwiri gusa utajya muri kamera.